Ndagusuje cyane wowe duteze amatwi. Niba uri umukunzi wa filime, by'umwihariko filime zisobanuye, izizwi nk'agasobanuye, ndabizi ushimishwa cyane nko kubona filime isohoka ukaba uwa mbere mu kuyireba, bitewe n'ahantu uyirebeye, umusobanuzi wayisobanuye ndetse n'igihe uyirebeye. Mu Rwanda hari abasobanuzi benshi bakora umwuga wo gusobanura filime. Urugero nka Rocky Kimomo ufatwa nk'inkingi ya mwamba muri uno mwuga ndetse unakunzwe cyane muri ino minsi, hamwe na kampani yitwa Rocky Entertainment, hamwe n'umusobanuzi witwa Junior Giti ndetse na Sankara babarizwa muri Giti Business Group. Gusa ntawavuga amateka y'agasobanuye yasize umunyabigwi legend mu gasobanuye ariwe Nkusi Thomas kibazi nka Yanga. Nubabwira ko mujya kurya live mu mashyamba nijoro. Wabajije se mu gihe tugiye kumungara? Mungara. Ko bagagaza nijoro. Ikibareba. Hari kibareba uko tureba niko kibareba. Turareba. Hamwe na studio ye yitwa Video One Library. Uyu byanga bikunda niba mukuru niwe wakukundishije agasobanuye bitewe n'uburyo yabikoragamo ndetse n'ubuhanga yashyiragamo. Ndetse n'ikindi kintu cyari utaruzi nuko uyu nguyu vandimwe mukuru w'abavandimwe bakora umwuga w'agasobanuye, Junior Giti, Sankara ndetse n'umusobanuzi bita Mike. Gusa nkaho byasaga nkaho yaramaze guharura inzira abavandimwe be ndetse n'abandi basobanuzi bashyashya, yaje kuba yabivamo aza kwigira mu gipasiteri. Yego yaje kujya kubwiriza ubutumwa. Kuva ku kazi katari koroshye gusobanura filime, ugashyira kuri CD ndetse na flash kaza kuza nyuma tugashyira kuri memory card ndetse n'ibindi bikoresho bitandukanye, tugafata filime ku ba DJ bitoroshye kugeza tumaze kuzireba. Gusa ubu siko bikimeze. Nyinshi tuzibana kuri social media, urugero ka YouTube, Facebook ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Gusa ibyo ntibyabuze ko haje no kuza website agaragaraho izi filime. Niyo mpamvu muri iki kiganiro nagutunganyije top 10 website ushobora kureba filime zisobanuye, agasobanuye n'abasobanuzi bose izo wifuza kandi ku buntu. Icyo ngusaba ni ukunkurikira. Ya 10 turasanga website yitwa kigalifilms.xyz. Iyi ni website nziza ushobora kuba wareba filime ibizwi nka video streaming cyangwa kuba wadownloadingiro ibizwi nka download, kandi ikaba ari website nziza wareberaho filime. Ifite ads nkeya cyane kandi irizewe, niyo mpamvu twashyize ku mwanya wa 10. Ndetse kandi ikindi yoroshye kuba wayikoresha. Ku mwanya wa 9 turasanga website yitwa agasobanuyeseva.com. N'indi website ushobora kuba wareberaho filime ikaba ku mwanya wa 9. Iyi website kureba filime ni ubuntu, ubasha no kuba wazidownloadinga, kandi ikindi nta ads n'imwe igira. Nayo ikaba ku rutonde rwacu rwa website nziza wareberaho filime. Website ya 8 bayita agasobanurelive.com. Website nziza wareberaho filime ukaba wabasha no kudownloadinga filime zose, uzisanga aho zasohotse z'abasobanuzi bose kandi biroroshye kubikoresha. Iyi website nayo ikaba ku mwanya wa 8 kuri website ushobora kubara filime zisobanuye. Ku mwanya wa 7 turasanga website yitwa agasobanuyesite.com. Agasobanuye site ni indi website nziza yo kureberaho filime. Iyi website ibasha kuba yakoreka ubwoko bwa filime, yaba action, romance, drama ndetse n'izindi zitandukanye. Iyi ni website nziza umuntu yareberaho filime akaba yabasha no kuba yadownloadinga.
Ku mwanya wa gatandatu turasanga website yitwa agasobanuye-now.com. Agasobanuye Now nayo ni website nziza yo kudownloadinga, biroroshye kuba wayikoresha. Iyi ni website nziza iri ku mwanya wa gatandatu yo kuba wareberaho film, ukaba wabasha no kuba wadownloadinga. Ubasha kureba filime wifuza z'abasobanuzi kuko ibasha kukwereka urutonde rw'abasobanuzi ukihitiramo filime basobanuye. Ku mwanya wa gatanu turasanga website yitwa agasobanuye-times.com. Iyi agasobanuye-times.com ni website y'umusobanuzi bita Be The Great. Iyi ni website nziza yo kuba wareberaho filime zisobanuye, season ndetse n'ubundi bwoko butandukanye. Iyi website kuyikoresha nayo ni ubuntu. Ushobora kureba filime zitandukanye kandi ubuntu, ndetse no gukora download biroroshye cyane. Niyo mpamvu nayo twashyize ku mwanya wa gatanu. Ku mwanya wa kane turasanga website yitwa agasobanuyestore.com. Agasobanuyestore.com nayo ni website nziza yo kureberaho filime. Ni website nayo ni ya Be The Great, ni kimwe na agasobanuye-times.com. Izi website zose kuziraho filime ni ubuntu, nta na rimwe wishyuzwa, ndetse no kudownloadinga byose ni ubuntu. Ku mwanya wa gatatu turasanga website yitwa Mujozi Store. Mujozi Store ni website nziza yo kureberaho filime, dore ko yo ibasha kuba yakwereka filime, ubwoko bwayo, ndetse na filime nshyashya zikabanza hejuru. Iyi ni website nziza yo kureberaho filime ndetse no kudownloadinga. Kuyikoresha ni ubuntu kandi biroroshye cyane. Iyi Mujozi Store nayo ikaba ije vuba, ikaba ije ku rutonde rw'ama website yacu, ikaba ari iya gatatu. Igira porogaramu yitwa Ifsata Files, ibasha kuba yakifashisha mu kubika file za filime. Iyi kandi ni website nziza ushobora kuba wakoresha mu gihe uri kohereza link undi muntu ngo yidownloadingire. Ku mwanya wa kabiri turasanga website yitwa oshakurfilms.com. oshakurfilms.com ndabizi irazwi cyane, nawe ushobora kuba wari uyizi. Iyi oshakurfilms.com niyo iri ku mwanya wa kabiri. Iyi oshakurfilms.com ifite followers 26 kuri WhatsApp channel yabo, bacishaho updates za filime. oshakurfilms.com ikoreshwa n'abantu benshi cyane, kuko kuri YouTube channel yabo ifite abasubscribers barenga 17. oshakurfilms.com yo nayo ni website nziza cyane wakoresha downloadinga film ndetse nawe ureberaho kuri website ibizwi nka video streaming, kandi ikagira amashusho ari HD quality. Iyi nayo akaba ari website nziza umuntu yareberaho agasobanuye. Ku mwanya wa mbere turasanga website yitwa sidebeta.net cyangwa se agasobanuyebox.com. Yego, agasobanuyebox.com niyo dusanga ku mwanya wa mbere, kubera ko ni website iteye neza
nka application zireberwaho filime cyane cyane nka Uhuru, Netflix ndetse n'izindi. Iyi website igira application ikaba ariyo iri ku mwanya wa mbere.